gihe cyangwa se dining mu nzozi zacu kuri uyu munsi tubigezeho. Ndashimira cyane cyane by'umwihariko abakobwa bose batugiye icyizere bakemera kubana natwe muri iki gikorwa aricyo kitwicaje aha ngaha kuri uyu munsi. Video Vixen 2023 na gatatu ni ni divine nuko koko bari kubivuga. Kwegukana igihembo cya Best Dance Video Vixen w'uyu mwaka. Umukobwa kandi ni ibintu bimaye kuraje cyane kuko bizamfasha kudacika intege no kutumva amagambo y'abantu kuko nzabanzi neza icyo nshaka kandi mbizi neza ko nshyigikiwe. Ibyo byiteze ko uratsinda uyu munsi cyangwa biragutunguye? Ntabwo binunguye cyane kuko nakoze neza, nagiye guhatana mbizi neza ko nshobora gutsinda. Ni iki kiro waruhanganyemo n'abandi benshi batandukanye ubona aricyo barushije? First of all, ubwo icyo nabarushije ni uko nakunzwe nkatorwa cyane. Ikindi ibyo nakoze nubwo atari byinshi nabikoze neza cyane. Yego. Urugero? Nk'indirimbo nagiye ngaragaramo, nakitinze neza ndetse n'abantu barazikunze. Yego. Ubwo nk'ibi ngibi kwiterambere ry'umukobwa muri kazi ukora umunsi ku wundi kugarura amashusho bakunze kuvugwaho ibintu bitandukanye n'abantu bagiye batandukanye, ni ibihembo biza kubafasha iki kugira ngo murusheho gukora ibyo mukora neza? Icya mbere bidufasha ni courage, kutwereka ko tutari twenyine, akazi dukora tutakikorana, hari abantu baba badushyigikiye. Ikindi bitinyura n'abandi bakabona ko ibintu dukora bifite umumaro, kuko iyo ukora ikintu umuntu akaguhemba akagushimira ntibigaragaza ko icyo kintu uri gukora gifite umumaro. Bitinyura n'abandi rero, kandi n'abandi bose bari kunkurikira bifuza kuza muri Video Vixen ni karibu, murashyigikiwe, ntabwo muzamuri mwenyine. Niki wavuga ku bantu batekereza ko kuba Video Vixen atari akazi? Icyo nababwira ubwo ni uko batazi meaning y'akazi icyo ari cyo, kuko Video Vixen ni akazi nk'akandi, ako uri gukora nanjye mfite akanjye nkora kandi karanyinjiriza. Usibye ibihembo ubukuyemo, hari ikindi kintu ukora muri akazi kawe ka buri munsi? Yego, amafaranga, connection bituma abantu bakumenya, just in case baba bakeneye umuntu wo kwifashisha, wenda nk'umukwamamaza nk'amakampani atandukanye arakumenya, n'ahantu ugiye bigufasha nyine kugira connection byihuse. Buri wese gutangira kariya yiwe harya urani imbogamizi zitandukanye nk'ababyeyi bagasanga batabyemera cyangwa batabyumva, wowe byari bimeze gute icyo gihe? Njya kutangira famiye ntabwo yabyumvaga, n'ababyeyi banjye rimwe na rimwe bakabimbazaho, ariko kubera banshyigikira mu bintu byinshi barabizi neza ko ari akazi kandi ko gatanga amafaranga, nabo barabibona ko babona umusaruro wabyo. Na sosiyete ntabwo ifata neza, ariko iki nicyo gihe kugira ngo babone yuko ibyo batekereza ntaho bihuriye n'ukuri. Ushema dusoza ni ze video wagaragayemo wabwira abantu? Ari video yitwa True for Dare ya Davis D, Saperi ya Okama na Nyora hamwe na Woman ya Nengabo. Murakoze cyane. Ndishimiye cyane by'ukuri, nshimira n'Imana, nshimira na buri muntu wese wagize uruhare mu kunora. Imana ibahe umugisha, ni iby'agaciro cyane. Ni ibintu watekerezaga cyangwa byagutunguye? Urebye ntabwo byantunguye cyane, nabitekerezaga. Wari ufite confidence nyinshi? Cyane nyinshi. Zaturuka gahe? Mu mutima no mu mutwe, kuko ndabikwiye narabikoreye. Arisesa guseka? Ari bimeze bito? Nanjye ndishimye. Wakire gute kuba twaye igihembo? Nabyakire nk'ikintu cyiza kandi nk'intambwe ikomeye mu buzima bwanjye. Ikindi
nabonye ko abantu none batangiye guhereza agaciro mu video vixen ya nibyo ngibyo mbere yuko baguha igihembo bajye kuvuga umuntu wagitwaye warumeze nk'umuntu ufite ubwoba bwinshi cyane wumvaga ari cyo gihembo bagiye kugosha of course ndabikwiriye can see ya naringikwiriye so ari mfite akantu kako ntinya public ya usa neza mu gikwete Divine araza noneweza atwika ngo numubyinnye muri video ngo abiciye As you can see it was Divine kuri social media zose yandabishime abantu bose abafana banje mukomeze mu ntore munankunde you know yeah ndagikwiye I deserve it you know ba many tindi bimere gutse yeah and ndishimye cyane kuko iki natwaye cya 22 n'icya 23 ndakitwaye so n'icya 24 I can't wait yeah you know Yeah, njye nari mfite self confidence of course. Mm-hmm. Yeah, narabikoreye baranoye gute ndinde wo kutabyitegura. Oh yeah, natowe n'abafana banje bro. Inshuti gute, n'inshuti zirimo kuko nabona abafana ijya kuri shera ku rugo. Dividere kuri wowe. Kino gihembo ni iki kigiye kugufasha muri career yawe? Iki gihembo cya mbere ni CV yanje, you know. Yeah, kigiye kuma kandi kazi kuko nk'iyo nyi postinze nka gipininga umuntu usuye account yanje hari cyo nyine tsindi cyo byongeraho nka kazi ama promotions y'ama company ya Ayi wewe bigiye kugufasha iki? Ngiye bigiye kumfasha icyambere nari mfite gahunda yo gukora company ya Video Vixen so ubu ngo bigiye kumfasha kubishyira mu bikorwa cause nta muntu wabura kunyizera abona mfite award so I think yuko bigiye kuba intambwe ikomeye y'ubuzima bwanjye ngiye ko ngewe icyo navuga ndashimira Imana cyane iki ni cya kabiri muri 2022 nabwo nari gitwaye nshimira Imana ko ibingibi binyereka ko hari icyo nshoboye kandi ibyo nkora abantu babikonde icyo bigiye kumfasha rero no kuva ko namwe nari ndiho nkagera ku yindi hari ibintu byinshi nyine nzagera kubera kino gikombe nshimira na buri umwe wese wagize uruhare mu kontora murakoze cyane akazi kagiye kuba kenshi murakoze cyane murakoze nishimye cyane kuko byanyeretse ko hari ibintu ushaka gukora wowe zikari imikino ariko ugasanga abandi bantu barabya appreciate so ntabwo ari nziko nyine naba numenye mu bintu byanjye ni kuba big fan Yeah. Wakunze kugiterwa amabuye kenshi n'abantu bajyaga mu social media ariko kuri igihembo nk'iki ngiki kije kikaza ukagihabwa kivuze iki mu iterambere ryawe ugiye gukora kivuze ko iyo ukoze ikintu ugikunze ntwite ku bintu abantu bavuga ubona akamaro like ubona umusaruro wabyo ya njyewe okay njyewe iyo niyemeje gukora ikintu nta muntu ushobora kumuhagarika even no mu rugo barabizi nicyo kintu banzira so rero kubona hanze iyo umuntu akujajinga ntabwo wamurenganya ko umuntu ntagabazi wowe urinde ntagabazi impamvu wakoze icyo kintu so bo babona ibyo babona hanze bakabitera comment uburenganzira bwabo njye rero ntabwo nyine itindaho cyane as long as imbazi we njyewe nzi impamvu nakoze kino kintu kujya mu mavideo ujya gutunga ku munsi ku munsi byaterwa na budget yawe ushaka kubamo ndi kubaza nkawe kubaza wowe nkanjye ntabwo byanunga for now kuko actually na nubwo nizerera mu gukora ikintu kimwe barumva nta muntu wakora ikintu kimwe umuntu yakora ibintu byinshi bitandukanye bya gutunga ko harimo amafaranga but bibaye byiza bashaka n'akandi n'ibindi bintu ukora ariko dukunda kumva hanze benshi bavuga bati abakobwa bajya muri video ntabwo n'amafaranga ahagije ese koko ntabwo harimo amafaranga ahagije nawe ushimangiye uvuga yuko katagutunga konyine bitewe na budget ushaka kunyuza ushaka kubamo ubundi bigenda bite kugira ngo umukobwa bamwaproachiye kuza muri video hari ibiciro biseke inzu uyu munsi abantu badashaka kujya munsi cyangwa biterwa n'uwo ariko okay njyewe ikintu cya mbere navuga kuri icyo kibazo wari ubajije ngo byagutunga biterwa nawe devoyi washatse kwishyiraho niwumva ko ugiye kujya muri video just for fine cyangwa kubera ari umustari ukwaproachinze icyo gihe nyine nibyo ngibyo uzakuramo gusa ariko nuvuga njyewe kano ni akazi kanjye so utampaye aya ngaya ntabwo naza muri video yawe niyo waba unimbye you know so njyewe ibyo of course ntabwo biterwa njyewe njye kujya muri video y'umuntu ngenda kuri byinshi igihembo utwaye nicyo wumvaga bigutware cyangwa urumva ari cyo bajyanye
Oya kuva bigitanya nabo nyine nari nago nari nzi ya kuko nago nari nzi ngo na gitwara cyangwa sinagitwara ngo na buyu cyangwa sinabuyu kuko akenshi aba vixen usanga dukora ibintu bimwe so kumenya ngo ngiye ngo natwara ngo iki no category ngo niyo yange nago wabona kuyitamo ya mbese bafite amahitamo avuga ati nibura hariya niho nagenekereza bitewe nibyo nakoze. Okay, nekereza se wenda ko impamvu bahisemo photogenic ari ukubera amafoto yanjye sinzi ya kuko njye actually nubwo nagiye mu mavideo menshi cyane kuko hari abakobwa benshi twari turi kumwe bagiye mu mavideo menshi cyane so rero ntabwo nyine ngiye numvaga igihe mu cyo cyose nabona it's fine. Byakire gute sha nabyakire neza kuko nuwa gitwaye ni inshuti yange magara ndabyishimiye yego ubumva ufite confidence zo gutsinda nubundi cyangwa waza kuvuga reka nze ndebe ukuntu ibintu bimeze cyangwa gutsinda cyangwa sinsinda nyine umuntu ateganya ibintu bibiri habaho gutsindwa no gutsinda yego ukibonize aho za Rwanda Video Vixen Awards ukabona abaye nomine watekereje iki kwiterambere ry'umukobwa muri mashusho. Natekereje ko nyine ari igikorwa cyiza kuba baradutekerejeho nk'abantu babajya mu mavideo b'abakobwa hari gihe other side abantu babifata nyine uko bitari cyangwa bakadufata uko tutari ariko kuba nyine harajeho ibi bintu byo gutwara ibi byo kuzana ama award y'aba vixen nyine natwe n'agaciro baduhaye ubona ari izi mpinduka bino bihombo bye kuzana wenda muri kariyeri yanyu ubwo wenda hagiye kubaho competition. Abaza cyo ya mbere ndetse bizaba no kwinishuro izakurikira. Bigiye guhindura iki mu mibereho yanyu, bigiye guhindura iki mu kazi kanyu bisa n'umukora ka bose. Actually kuba hari iki giye guhinduka n'abahanzi barabibona abo tugira mu ma video. Barabibona ko hari cyahindutse. Hama ibindi nyine ubwo bazajya bamenya uko bakora uko bakorana nabo ba vixen bari gukorana nabo bakanabubaha by the way buri mu vixen iyo umwubashye video yawe igaragara neza kuko niwe uba wagize uruhare kugaragara muri video yawe. Kere umuntu noneho yakwibaza uyu munsi ibintu bihembo birabaye ntago mujye kuzamura ibiciro kubera ko haje competition igiye ku kugituma hagaragara aba best kuri best kurusha abandi. Of course nyine ibiciro bigomba kuzamuka ku isoko ry'umurimo iyo habayeho ikintu cy'impinduka n'ibiciro birahinduka. Hano waje fana nde? Aha nafana gatoni bo. Kubera iki? Ni inshuti yanjye. Aka kazi ukaguza gute nakora ku DJ? Ofete n'ubundi natunguwe no kuba nari narabaye nominated. Ubundi kujya mu ma video nari narabihagaritse ndavuga kamfata umwuga umwe banze nyine ninjira ikibuga neza menye ukuntu bimeze. So ntabwo nijya mu ma video ubu nahisemo umwuga w'ubu DJ. Ni amasomo